inshuti zanjye mukomere cyane, ndabifuriza ikaze neza kuri The Rubasha Family Podcast, ikiganiro cy'inshuti n'abavandimwe, ikiganiro cyo kwinspiringa no kumotivatinga mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko nicyo ubuzima bwacu tubereyeho. Ubuzima no kuganira, kwigishanya, kuko ubuzima twese tubuhurizaho. Abantu bose ku isi ubuzima tubuhurizaho. Ikintu kimwe duhurizaho abantu bose ku isi ni intekerezo yacu, uko dutekereza, uko tuganira, ibyo dushaka kugeraho, ibyo dushaka, ibyo twifuza, ibiducamo byose biri hano ku isi, biducamo kuri buri muntu wese. Niyo mpamvu ikintu cyose kiba ku wundi muntu, cyaba icyiza cyangwa ikibi, nawe kigomba kugeraho mu buryo bwo mu ntekerezo, mu buryo by'utekereza, kuko ubuzima bwa buri muntu ahantu wese ubuzima bwacu bushingiye mu ntekerezo yacu. Aho wicaye, aho uhuriwe, ni mu ntekerezo yawe. Icyo gihe nicyo ngomba kubashishikariza, mbabwira nti intekerezo yacu ni Imana, kuko impamvu nyita Imana nuko nta kintu gifite ingufu nk'Imana. Kuko buri wese yumva ko hari ikintu cyaremye isi, kuko iyo ubonye uko isi imeze, hari ikintu tuha ingufu gishobora kuba cyarabikoze. Ariko nanone iyo urebye ingufu z'abantu ku isi yose, ibyo tugenda tugeraho, ubumenyi tugenda tumenya, aho buhera ni hamwe, ni mu ntekerezo. Kuko niho ingufu zose z'abantu kuri isi ishingiye. Uno munsi turaganira, berekeje kuganira ibyerekeye amadini. Aha ndashaka kubakomereza nk'Abanyarwanda, nkababwira ko hari ubundi buryo bwo gusenga Imana yacu, hari ubundi buryo bwo kumenya Imana. Amadini yaraje aratwigisha, atwigishira imyumvire yabo. Amadini aza afite inshingano n'amategeko yabo, n'imyumvire yabo, n'ibyo abantu bagomba gukurikiza. Araza dushiramo ko nta yindi nzira, ko inzira ari iyabo, nta wundi ushobora gutekereza ibindi ngo babwire ibindi. Njye nkuko babwira nabibayemo igihe kirekire, nabaye umukristo, bambwira ko ubukristo nta handi uzaza umuntu Imana ikazaza ikaguhana cyangwa se ikakujyana mu purgatori warakoze ibintu bibi. Bati Imana ni nziza ikora byose. Ariko rero iyo ubuzima ugenda ugerageza experience tugenda tubona, ibyo batubwiye n'ibyo ugenda ucamo, n'ibyo amadini akomeza kutubwira, usanga kenshi bidahuye. Ikindi ubona, uko ubuzima bugenda butera imbere, uko ubuzima bugenda n'abandi bamenya ibindi, amadini ntiyemeza kuva ku izima, aracyakomeza gushishikariza ku byo bashyize mu nzira zabo. Kandi ibyo bashyize mu nzira zabo ni imyumvire yabo. Aha rero ndashaka kubabwira ko hari indi nzira yo gusenga Imana yawe. Imana yawe iba mu ntekerezo yawe. Uvugana nayo buri munsi, uganira nayo buri munsi. Ibyo ni byo gusenga Imana. Iyo ushaka ikintu cyose ushaka kugeraho, aho kiva naho kibonera, kiva mu ntekerezo yawe. Igitekerezo ugira kigiye kukugirira akamaro, kiva mu ntekerezo yawe.
igitekerezo ugira kigiye kukugirira ibintu by'ingorane kiva mu ntekerezo yawe. Aha rero iyo ubimenye, ukamenya kuri Imana, ukamenya ko ingufu zose ziba muri wowe, ukamenya ko ugomba gusenga Imana yawe, Imana yawe ikurinda kujya mu kibi n'icyiza iyo uvuganye nayo. Nta handi isi yawe ihera. Isi yawe ihera mu ntekerezo yawe, ko nta wundi uhagera, nta wundi ushobora kuhagera, nta wundi ushobora kumenya ikirimo. Waba uri muri prison, waba uri hanze, waba uri ku ngoma, waba utari ku ngoma, aho uri hose, ikintu cyose gihera mu ntekerezo. Umuntu ugiye gutoroka abipanga mu ntekerezo, akabishyiramo n'abandi, niba hari abamufasha, byose bikanyura mu ntekerezo zabo bikakugeraho. Hari umuntu utekereza iyo agiye gukira, atekereza uburyo agomba kubikora, agatekereza uburyo ashaka n'izindi mana zimufasha kugira ngo agere kujyageraho. Akenshi nta muntu ugera ku kintu wenyine, buri gihe hari izindi mana zihuza nawe zikagufasha. Aha ikintu amadini yadukoreye mu Rwanda ni ukudutandukanya n'izo ngufu zacu, ni ukumenya ibyo bintu byacu. Amadini yadushyize mu myumvire yabo, amadini yazanywe turutse hanze kuturindagiza, atwita ko tugomba guhora dusabiriza Imana ikintu wabuze, ikintu utamenye udafite naho kiri, ugomba gupfukama ugasabiriza. Aha gusenga Imana ntabwo ari ugusabiriza, ni ukuganira no mu ntekerezo yawe, ni ukuganira n'Imana yawe n'ihwiri, ikaguha icyizere, ikaguha ingufu zo kugenda ugashakisha ukagera ku cyo ugeraho, kuko byose bihera mu ntekerezo. Iyo uhagurutse ukagenda aho ugenda, umuntu ugenda ukuyobora aba ari kumwe nawe, niyo Mana yawe aba ari mu ntekerezo yawe. Imana yawe iri mu ntekerezo yawe niyo kurangira umuntu ujya kureba kugira ngo agufashe ikintu ugiye kugeraho, cyaba icyiza n'ikibi. Umenye ko hano atari Imana yo kuvuga ngo ni Imana y'ibyiza gusa. Oya, Imana ni ya byose, iturimo, ingufu zayo ni za yose. Ikibi n'icyiza kiva mu ntekerezo yawe. Aha batubeshya ibintu byinshi, batubeshya ibintu byinshi ko ari Imana izajya iguha ibintu byiza gusa, nta kintu kibi kigomba kukubaho, ntaki. Aha ikintu ugomba kumenya kwakira ikibi kikubayeho. Ibyo twita ibibi bitubayeho, umenye ko ari ubuzima. Ni ubuzima dufitemo experience, ni ubuzima abantu bagomba kurwara. Abantu barwaye kuva iyi si yabaho. Imana ikagira ibandiha intekerezo zo kugenda bavura indwara, izindi zikaza zikica abandi bagapfa, undi muntu indi ntekerezo zikaza zigakora imiti yose ntabwo ikiza bamwe ikica abandi. Gupfa ntabwo ari igihano cy'Imana, kurwara ntabwo ari igihano cy'Imana. Igomba kubimenya, ukamenya ko ari ubuzima bwawe, ko umuntu wawe agomba kurwara, ko umuvandimwe wawe agomba kurwara, ko inshuti yawe igomba kurwara, ko inshuti yawe igomba kwitaba Imana, ko umuvandimwe agomba kwitaba Imana. Ni ibintu tuzi, dufitemo experience, byabaye akenshi kuri buri muntu. Amadini yatwigishije kurira, amadini yatwigishije gutakamba, kumva ko umuntu yitabye Imana, tukumva ko ari ukurira gusa, ari uko bimeze. Ariko iyo urebye ibintu byinshi rwose bibaho bituma abantu bitaba Imana ni byinshi cyane, ni byinshi cyane, hari n'ibituruka tutabasha kumenya aho biturutse. Impamvu rero ni uko ari iby'Imana yashyizemo, ni uko tugomba kubyemera. Aha icyo nshaka guhindura ni uguhindura imyitwarire yawe. Yego kubabara bigomba kubaho iyo waguze uwawe, iyo ni inzira, nuko bimeze. Ariko ugomba kubyemera ko ari ibintu biriho, ukamenya ko nawe igihe cyawe kizagera nk'abandi, nta kurobanura. Nta gihe uzamenya
nta gihe uzamenya cyawe cy'uwundi wese. Aha niho ugomba kumenya ko biriya batwigishije batubeshya ngo Imana izaza kugukiza cyangwa Yesu azaza kugukiza. Nta Yesu uzaza kugukiza uriho, ahubwo igihe cyawe Yesu azaza, umunsi n'isaha nta uyizi, nta n'umwe uyimenya. Aha niyo myumvire tugomba guhindura, aho nizo nyigisho tugomba guhinduka. Iyo umenye izi nyigisho, ubuzima bwawe burahinduka. Hindura imyumvire yawe, ubuzima bwawe buhindura. Hindura imyumvire yawe amadini bakuzanyemo, ubuzima buhindura. Hindura imyumvire yawe amadini badushyizemo ko hari umuntu uzahora aza kugufasha, ubuzima buhinduke. Numenya ko ingufu zawe ziba muri wowe, numenya ko Imana iba muri wowe, nukumenya ikintu cyose cyishingiro ugomba kugeraho kigomba kuva muri wowe, bizagufasha. Aha gusenga Imana, ganira n'intekerezo yawe, vugana n'intekerezo yawe buri munsi, buri gitondo. Imana iba muri wowe, umubiri wawe wiyiteho, umenye ko kuri iyi si nta wundi muntu ukuruta. Ubyitware mu ntekerezo yawe, si ngombwa kugenda ubibwira abandi, ni ishema ryawe riri mu ntekerezo yawe. Ntuzongere kwishyira hasi, ntuzongere kwisuzugura uvuga uti ibi n'ibi sinabigeraho kubera ko utabitekereje neza. Ibisubizo byose biri mu ntekerezo yawe, n'ibibazo byawe byose naho ngaho biri mu ntekerezo zawe. Ingufu zawe naho ngaho ziri. Nshuti zanjye, musubire inyuma, narasenze nkamwe. Izi ni ingufu amadini yadushyizemo ku bwazo, adushyiramo tunanirwa kuvamo. Aha kuvamo ni umuntu ku giti cye, ni ukumva izi nyigisho zanjye zikaguha ingufu zo kuvamo, ukava mu madini, ukaza ukibohora, ukagira ubuzima bwiza. Kwibohora ni mu ntekerezo yawe, kuko niho honyine ufite freedom. Muri mind yawe niho honyine ufite freedom, utekereza ibyo ushaka, ushyiramo ibyo ushaka. Amadini yabayeho igihe kirekire, ni ukwita abantu abakene, ariko buri gihe ni uguhora bayiha amafaranga. Aya mafaranga nayo gutanga kugira ngo atagira icyo agera ku bantu ku giti cyabo. Igihe abantu batamo bafasha ayo madini, bafasha ababishop, bafasha abo bose, igihe izo ngufu zabo, kuko ariyo myumvire badushyizemo, tukumva ko ari iyo nzira yonyine. Aha ndakubwiye nshuti zanjye, umenye uyu munsi hari indi nzira yo gusenga Imana ikugeza aho ushaka kugera. Aha iyo wavuze kujya mu ijuru, ntugire kujya mu ijuru hari ahantu uzajya. Ntugire mu ijuru ngo ni ahantu abantu bazajya gutembera, uzajya gusanga ibindi. Ibi nibyo badushyizemo batwizeza ko hari ibindi bizakubaho nyuma, kugira ngo ushakishe ibyo ushaka, ugire ingufu zawe uri hano ku isi. Aha niho handi baturindagirije. Uyu munsi umenye ko ijuru ari ikintu cyawe wifuza kugeraho. Ijuru ni ibyishimo urimo, ijuru niyo uri mu munezero. Uwo munezero wawe se, ibyo byishimo byawe byose, ikintu cyose ushaka kugeraho, ukigeraho kivuye mu ntekerezo yawe. Imana nahangaho ikikuzanira. N'abari aho n'abari gusenga babyita ko hari ahandi babikuye, nibasubira inyuma barasanga byaravuye mu ntekerezo yawe. Gusenga Imana yawe, kwifuriza icyo ushaka umunsi, ijoro n'amanywa, kuko nta wundi umenya icyo ushaka. Nshuti zanjye, mukomere cyane, mukomere, kandi ndabashimira mukomere kunsapotinga. Niyo mpamvu tugomba kuganira, kandi agira ngo namwe mukure, mwigishe abandi. Mukomeze munkurikire kuri The Rubasha Family Podcast no kuri my channel @Ndizeye Rubasha. Kandi rero nagira ngo mbasabe umuntu visiting my page ndizeye.rubashamedia.com. Murakoze kandi mugire umunsi mwiza.